nongere gusuhuze kandi guha ikaze kuri Vyama Media amakuru atandukanye nyine amakuru agenda avugwa hirya no hino kwize kabisa ubwira ngo nyine ukurikiranye Vyama Media ubushinwa nyine bwiteguye gufasha guhosha umwuka mubi hagati y'u Rwanda na Congo inivugo nyine yatangajwe n'igihugu cy'ubushinwa ese mama u Rwanda rubivuga ho iki cyangwa se Congo ibivugwa ho iki kabisa amakuru magenda nkugezaho amakuru avugwa hirya no hino ku isi ibisanzwe nyine akazi kanje ni kamwe kabisa naho kugezaho ibyo amatwi yawe atigeze yumva n'umunsi wari mwe musanzwe nyine kugezaho ibintu byinshi bitandukanye ariko nawe niba utuba turi kumwe kabisa ubigaragaza ukora subscribe nyine nkaguha amakuru meza utasanga handi ubushinwa nyine bwatangaje ko bwiteguye gufasha mu bijyanye n'ubuhuza mu kibazo cy'umwuka mu buri hagati y'u Rwanda na Republika ya Demokarasi ya Congo mu gihe haba hanyine hari uruhande rugaragaje ko rukeneye ubufasha bw'igihugu kugira ngo ibibazo birangire kabisa mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru kuri uyu wa gatatu umuyobozi ushinzwe Asia y'Uburengerazuba na Afrika y'Amajyaruguru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga umuyobushinwa nyine wangi yavuze ko nyine iki gihugu cye kiteguye gufasha mu bijyanye no gukemura amakimbirane hari hagati y'ibihugu bitandukanye arimo nari hagati y'u Rwanda na Congo nyine Republika ya Demokarasi ya Congo wangi yagarutse kuri iyi ngingo nyine nyuma yo kubazwa gahunda igihugu cye gifite mu bijyanye n'ubuhuza ahari amakimbirane nyine n'ibimwihariko ku mugabane wa Afrika yavuze ko mu gihe hagira usaba nyine ubufasha hagati y'u Rwanda na Congo igihugu cye nyine kiteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo nyine ibihugu byombi byongere kubana neza kandi mu mahoro atujimwa bwiteguye gukora kandi guhora ari umuhuza mwiza kandi ushobora kwiringirwa ku bibazo byose by'abakiri mu isi hose haba mu Bushinwa buhagaze Bushinwa nyine aho bagaze nuko nyine dushyikira ibiganiro n'ubujyanama ku kibazo cyose cyaba gihari twiteguye gutanga umusaruro no gutanga umusanzu wacu mu gihe nyine bihugu bifitanye amakimbirane byabisaba Ubushinwa nyine bwiteguye gutanga umusanzu mu gukemura ibyo bibazo wangi yavuze ko Ubushinwa nyine budashobora kwinjira mu bibazo u Rwanda na Congo bifitanye igihe nta bufasha bwasabwe n'ibyo bihugu byombi nyine wangi yagaragaje ko uburyo nyine bwiza bwo gukemura amakimbirane hagati y'ibihugu atari ukohereza ingabo kuko nyine bituma winjira mu kibazo ashebanyira inzira y'ibiganiro u Rwanda na Congo nyine bimaze nyine igihe bifitanye amakimbirane ashingiye kuba nyine igihugu gishinza u Rwanda wikiraho umutwe wa M23 wuzuye nyine imirwano mu burasirazuba kabisa imirwano ikaba yarongeye kubura n'ibirego u Rwanda ruhakana ahubwo nyine rukagaragaza ko Congo nyine ikorana na bya hafi n'umutwe wa FDL biganjemo abagize urareme genocide yakorewe abatutsi mu gufasha nyine gukemura iki kibazo cy'umwuka mubi hatangiye nyine ibiganiro by'ubuhuza biri kugirirwa uruhare n'ibihugu bitandukanye birimo Angola Ufaransa na Qatar guverinoma y'Ubushinwa nyine yatangaje ibi mu gihe nyine iki gihugu kimaze iminsi gishimirwa kubera uruhare cyagize mu kumvikanisha Irani na Arabia Saudite ibihugu nyine byari bimaze imyaka irenga 8 bidashana uwaka wangi nyine yavuze ko mu gihe hagira usaba ufasha hagati y'u Rwanda na Republika ya Demokarasi ya Congo igihugu cye nyine kiteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo nyine ibihugu byombi byongere kubana neza habashijwe nyine ibazo bitandukanye birimo biganiriro ku mubano w'Ubushinwa na Afrika byose byenda bibonerwa ubusubizo kabisa reka bwero kandi nyine inama nyine abanyamakuru batandukanye bari bitabiriye iki kiganiro rwose aho nyine wangi yasobanuraga nyine ibyo guverinoma ye yiteguye gukora kugira ngo igihugu cy'u Rwanda ndetse na Republika ya Demokarasi ya Congo byongere kubana neza byongere kugirana umubano mwiza rwose umubano umeze fresh kandi umeze neza nyine urabizi nyine ko amaze imyaka itari mike isaga 10
burasirazuba bwa Kongo hari amakimbirane hari imirwano kabisa ariko nyine nkuko bisanzwe iteka nge mba nkumyezaho amakuru ari update yingubwire ngo yinivi ibyo mukuru w'igihugu president Paul Kagame yavukishije ibitangaza makuru byinshi cyane byo kwisi nyuma ko nyine hatanze assiste yavuye mu gitego no mu kino nyine bari wahuje abajanderi ba FIFA ndetse n'abajanderi ba mukipe y'igihugu y'u Rwanda amavubi kabisa ese mabo kwamenye iby'indege yaraswe muri Kenya iyo ndege nyine ikaba igamije kurasa kuguca ibyihebe kabisa biba abantu muri Kenya yose n'amakuru mbajyana kugeza aho amakuru abagenda havugwa hirya no hino ku isi nibiturakora subscribe kuri uyu mwanya biroshye cyane kuri aho hasi ukareba nanditse ijambo subscribe bange twa kada ngo nyine umutsi kundi uzajya wakira imbano kugeza aho imbano za buri munsi na wundi nge ndi vyama ni vyama media kambwire ngo ikaribu kuri vyama media abakora mu ishami rishinzwe kurwanya ubujura muri Kenya nyine bibashishije kajugujugu ya gisirikari mukora saha kundiri y'abajura mu duce turanyuranyemo tunyuranye kabisa tw'igihugu mu duce twarashweho nyine harimo na Kandare kari kabereye indiri y'abajura kabisa kari karimo indiri y'abajura benshi cyane kandi bikagira nyine ingaruka ku mutekano w'abaturage muri rusange ba Kenya abaturage bagace nyine byabarebereyemo bavuga ko bumvise ibiturika bisa nkaho nyine bitaruka cyane bisasubirenga 10 byari kurwaga na kajugujugu za gisirikari rwose ngo PPPPP inzego z'umutekano muri Kenya nyine ziteguye gutangiza kumugaragaro ibikorwa bikomatanyije byaba ibyo mu butaka no mu kirere bigamije kuvumbura indiri y'abajura kabisa n'abateza umutekano muke mu majyaruguru y'iki gihugu biteganyijwe ko gitsinde hari zakorera mu butaka ubushakisha nyine y'abajura n'abica abaturage rizaba nyine rigizwe n'abasirikare polisi y'igihugu imitwe idasanzwe mushinzwe nyine ubutabazi bwishimwe shami rirwanya abajura GCU n'abandi batandukanye rwose benshi cyane muri Kenya kubijyanye n'ibikoresho bigomba gukoreshwa nyine leta yagaragaje ko nyine hazaba harimo imbunda zirimo niziremereye cyane kubera nyine ikibazo cy'umutekano muke kiri mu gace muri aka gace nyine ibi bikorwa nyine ngo bigamije gucogoza ubujura n'ibibazo by'umutekano muke byibasiye nyine uduce tugera kuri dutandatu turimo nyine Baringo Samburu Laikipa Turukana West Pokoto Erigoyo Marikekwata ari naho nyine guverinoma yamaze guhereza abasirikare n'ibikoresho rwose ngo bagende barase abo bajura nyine bibasira abantu muri Kenya amakuru avuga ko nyine hatari mu two duce two nyine gusa ahubwo nyine hagasirikare boherejwe no mu bice birenga 30 by'igihugu byose hari no natumwe nyine mu duce twamaze gushyirwa ku murongo aho uturuka ku buryo nyine byatangajwe ko umuntu uwo ari we wese kabisa ushobora gusangwamo azafatwa nk'umwe muri abo ngabo banyabyaha nyine cyangwa se uwo nyine bakoraga imirimo mibi inzego z'umutekano muri Kenya zigaragaje ko nyine ibikorwa byitezweho nyine umusaruro wo guhashya ubujura bwari bumaze gufata indi ntera cyane ko nyine hari amakuru gifite nyine bayobowe hari nyine na benshi bayoboye udutsiko tw'amabandi muri ibyo bice nyine bagenda batabwa muri yombi bavuga bati nyine ibikorwa biraza gutanga umusaruro hanga muri Kenya abasirikare babageza n'inyarugenge kabisa bakarasa bamwe muri bo bamwe mu bantu b'abanyarwanda batwara abandi kabisa akoreye amakuru atandukanye mbagenda nkugezaho amakuru atandukanye yabagenda avugwa hirya no hino ku isi rwose